Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Ni Bosco ndagarutse mu kanya gatoya kugira ngo tuganire ku tuntu dukeya cyane. Ntabwo noneho uyu munsi ndi butinde. Uyu munsi nk'uko nabijeje ko nzajya mbasomera bimwe mu bintu byadufasha gusobanukirwa ibihe turimo, kugira ngo tubashe kubona imbere neza, tubashe kumenya n'ibyo dusengera. Uyu munsi rero nabasomeye les 10 stratégies de manipulation de masse de Noam Chomsky. Les 10 stratégies de manipulation de masse de Noam Chomsky. Ni ukuvuga ngo ni uburyo 10 bwo koshyushya, ntabwo ari koshyushya, ni manipulation, ni ukoshyushya cyangwa se gushuka abantu benshi, bwavumbuwe n'umugabo bita Noam Chomsky. Noam Chomsky yari umuprofeseri wo muri university muri Amerika. Uburyo 10 rero nabonye ari uburyo bukomeye cyane, bukoreshwa ahantu hose, ndetse buri no gukoreshwa muri ibihe bya COVID-19. Buri gukoreshwa n'abantu tutazi aho bari gutanga amategeko, bagayatanga mu bihugu byose, abategetsi mu bihugu byacu bakayakurikiza, bakayakwirakwiza mu bantu, bakagerageza nyine kubahiriza ibyo bababwiye, ariko ari uburyo bwo kutumanipira, kuko hari ikindi gikomeye kigiye kuza kitari ibi bya COVID-19. Hari ikindi gikomeye kigiye kuza. Mbere yuko rero dutangira, reka tubanze dusenge, hanyuma hari n'amatangazo makeya, ni nk'itangazo rimwe mbaha kugira ngo tubone gukomeza. Turagushimye Imana, turaguhimbaje, turi imbere yawe muri aka kanya, mu mwanya muto tugiye kumara imbere y'aba bantu. Turagusabye ngo wigaragaze, ucemo muri twebwe, utuganirize, wungure ubwenge bwacu kugira ngo tubashe kumenya uko turwana muri iyi ntambara ikomeye. Mu izina rya Yesu niwe tubisabye, amen. Nk'uko twari turi kubivuga, murambabarira ntabwo mvuga cyane, kuko nk'uko nabwiye nkora amavideo yanjye nijoro, kandi abantu baba basinziriye, abana n'abandi baba basinziriye, mba nanga kubasakuriza, ariko nizere yuko mubyumva. Nk'uko rero nabijeje kuri uru rubuga, nzajya nabasomera ibitabo, niyo mpamvu nakise The Book. Hari abagize ngo nanditse nabi, ariko niko nashatse kubyandika, ntabwo nyobewe ko nabigombye kwandika The Book, ariko nakise The Book kugira ngo umuntu mbese yumve ari kubivuga kandi kubyandika byoroshye. The Book TV. Rero mu minsi mike tuzatangiza na ministeri yitwa The Book Ministry, aho tuzajya tubigisha dukoresheje ibitabo, kuko twabonye ko abantu benshi ntabwo bakunda gusoma ibitabo, ndetse n'abantu baba bafite impano zo kwandika ariko ntibazigaragaze. Mu minsi itaha rero tuzatangira kujya tubasomera ibitabo, hanyuma tunandike n'ibindi bitabo. Hari igitabo ndi kwandika muri ino minsi, buriya nzagisohora mu gihe gitaha, nzababwira, kiracyari mu ibanga, ariko ni ikijyanye no kugaruka kwa Kristo. Ubwo ibindi titre yayo nzaba nyivuga, hatagira utekereza ko yenda ari ibindi bitari ibyo ngibyo. Nuko ariko rero nk'uko nababwiye, ndabanza gukora agatangazo gatoya. Icyambere nuko umwaka wa 2022, umwaka wa 2022 ari umwaka wo kwitondera cyane, kuko n'umwaka Satani yateguyemo ibintu bikomeye cyane. Nagerageje kureba amadiskuru y'abantu bakomeye guhera muri 2014. Nahereye kuri diskuru y'umudamu witwa Christine Lagarde, wabaye directrice wa FMI, donc Fonds Monétaire International, ikiga cy'imari ku isi yose. Hari diskuru yigeze kuvuga muri conference de presse muri 2014, avuga ko imyaka 7 igiye gukurikiraho ari imyaka y'uburumbuke. Nuko guhera muri 2014 kugeza muri 2021 ari imyaka y'uburumbuke. Hanyuma imyaka 7 izakurikiraho akaba ari imyaka ya crise ikomeye cyane, mbese yabigereranije
yabigereranije na za nzozi umwami wo muri Farawo muri Egiputa yarose zikarotorwa na Yosefu na Joseph wari uri muri prison. Rero nagira ngo mbabwire ko mutagomba gutekereza ko hari ikintu cyiza kizaboneka guhera muri uyu mwaka wa 2022 kuzakomeza imyaka 7. Ntabwo muze ko ari imyaka 7 ya tribulation, mu byumve neza, ariko imyaka 7 igiye gukurikiraho ni imyaka ikomeye cyane. Ni imyaka ubukungu buzikubita hasi cyane cyane cyane. Ni imyaka bazicira ngiye Imana yambwiye ko hazaba kwicira abatuye isi nk'uko bicira amasaka, nk'uko bicira amasaka murabyumva, bagasigaza amasaka ari vigure meza, andi yose bakarandura bakajugunya. Hazapfa abantu benshi cyane cyane cyane, kandi bamaze gutega imishibuka mu bantu. Ntabwo nkunda guca abantu intege, ariko mbabwire ibintu bikomeye biri kuba. Bari gutega imishibuka mu bantu, bazashibura. Uwo badakeneye agomba kugenda, hazasigara abantu bakeya cyane cyane cyane. Niyo mpamvu babwira ngo musenge, kandi buri wese amenye uko akwiriye kwitwara muri ibi bihe bikomeye. Nta muntu wo kwizerwa n'umwe, habe na pasiteri, habe directeur w'ishuri ry'umwana wawe, habe ndi nande. Imana yambwiye ko muri ibi bihe bikomeye, aho muzajya mubona hagomba guteranira abantu benshi, guhera ku rusengero kugeza ku masoko, kugeza ku mashuri y'abana. Satani ashobora kuhahindura nka parc de contention. Abantu bizi ibintu bya veterinaire barabizi, ntabwo ari byo nize ngewe, ariko hari ibyo amasomo twajyaga tubyigaho muri agronomy. Parc de contention ni impango, nka za mpango twajyanagamo amatungo kera kugira ngo bayakingire cyangwa bayatere imiti. Mumenye yuko Satani ashobora guhindura insengero, ashobora guhindura amashuri, ashobora guhindura amasoko, ashobora guhindura ibirori nka parc de contention. Ntawe mbujije kujya mu rusengero, ntawe mbujije kujya mu ishuri, ntawe mbujije kujya mu isoko, ntawe mbujije kujya mu birori, ariko mbere yo kugenda ujye ubanza usenge ubwira Imana ngo Mana, nirukanye umwuka wo kutushyira muri parc de contention ku buryo wo kutubuza kuba badufata bakadutera inshinge, ibintu byose mugomba kubyitondera cyane. Icyo ni icya kabiri. Icya mbere navuze ku by'imwaka tugiye gutangira n'izayikurikira. Ntabwo nahereye cyane nashingiye kuri discours ya Christine Lagarde gusa, narebye na discours y'ejo bundi y'umuministre w'Ubwongereza Boris Johnson. Ibyo yavuze ngo dusigaranye umunota umwe, mu gihe twahawe cyo kuyobora isi, dusigaranye umunota umwe. Ntabwo mubise icyo ashatse kuvuga, ariko ubundi biriya bintu ukuntu babibara, bafite ikintu bita horloge de l'apocalypse. Horloge de l'apocalypse ni isaha y'ibyahishuwe, yatangiye gukoreshwa muri 1947, imyaka 2 nyuma y'uko ONU ivutse. ONU yavutse muri 1945. Ako kanya kimara kuvuka havutse n'irindi tsinda ry'abascientifique bita bulletin de scientifique atomique cyangwa nucléaire. Iyo bulletin de scientifique atomique cyangwa itsinda ry'abascientifique bashinzwe ibintu bya energie nucléaire, byashingiwe rimwe na ONU cyangwa nyuma ho gato, ariko mu mwaka umwe. Nyuma y'imyaka 2 bahita batangiza isaha idasanzwe, ni horloge cyangwa igisaha kinini cyane kibara igihe basigaje kugira ngo bakreye icyo bita igicuku cy'isi. Donc igicuku cy'isi nuvuga ngo isi bakayinjiza mu gicuku gikomeye cyane. Yatangiye rero gukoreshwa muri 1947. Ndibuka ko muri 1991 mbere nyuma y'uko
guerre froide irangiye, intambara y'ubutita irangiye, bayirebye iyo saha babona isigaranye iminota 17. Muri uku kwezi rero kwa 11 mu nama yabereye Glasgow mu Bwongereza, y'ibijyanye n'ibidukikije, uyu minisitiri yavuze ko basigaranye umunota umwe kugira ngo binjize isi mu mwijima, mu gicuku cy'ijoro, mu gicuku cy'isi. Ntabwo bisaba ko ubaza umu-engineer de guerre ukwegereye, donc umusirikare ukomeye wize ibintu by'intambara, ngo umubaze mbese musigaranye isaha imwe kandi muzi ko umuntu uje intambara mugiye kwinjiramo mutari buyitsinde, uje ari bubanesha akabavana aho ngaho, icyo mukora niki? Ntabwo bisaba umu-engineer de guerre kugira ngo asobanure ibyo bintu. Umusirikare wese yagusobanurira yuko ikintu bakora ari ugutega imishibuka, kuko ntacyo baba bagipfana n'abo bantu baje, nta negociation zindi, babazi ko bari butsindwe. Ikintu gishoboka nuko batega imishibuka, ubwo rero ni ukwitonda. Ikindi kintu narebeyeho ni hari ikinyamakuru cyitwa The Economist. Ikinyamakuru cyitwa The Economist cyandikirwa mu Bwongereza, bene cyo ni abantu bakomeye cyane bitwa The Rothschild family. Ni umwe mu miryango 13, bavuga ko ari imiryango 13 y'isatanike ikorera satani ku mugaragaro, itunganya inzira za antikristo kugira ngo antikristo azaze iyobora abantu ikuzimu, niko bavuga. Uwo muryango rero niwe ufite amafaranga yose y'isi, kandi abantu benshi barawuzi. The Rothschild family niwe bafite icyo kinyamakuru, hamwe n'abandi bakire bakomeye bari mu bakire 500 bakize ku isi. Rero icyo kinyamakuru kigira cover gishyiraho ibintu byacyo biri prophetique, bimeze nk'ubuhanuzi. Aba bantu bayoboye isi baturusha kumenya aho isi igeze, kuko bavugana na Satani rwose neza cyane kurenza uko tuvugana n'Imana rwose. Imana ibabarire kuvuga gutyo, kuko twebwe ntago abantu dusenga rwose ngo twinjiremo tumenye iby'imigambi ya Satani uko imeze, tumenye uko isi imeze, tumenye aho yerekeza. Ariko abo bantu bo barinjira cyane. Tuba tuvuga ngo twakoze amasengesho y'iminsi 21, hari n'ayo ari gupanga ubu ngubu, hari n'abakora y'iminsi 40, ariko bakora n'amasengesho arengeje ayo dusenga. Kandi umuntu ashobora no kumara iminsi 40 atavuga, ari muri susoro mu nzu ye atavuga, ari muri meditation avugana na Satani. Abantu rero nyine bafite imigambi mibisha kuri twebwe. Kuri iyo cover yo muri 2019 mu kwezi kwa 12 guhera, basohoye cover nyine, ntago abantu bazajye kuyireba nyine. The Economist cover 2019 bazareba ibintu biriho. Hariho ari amafarasha ya Apocalypse yo muri mu byahishuwe, nicyo kintu gitangaje kiriho. Hariho amafarasha yo mu byahishuwe, hariho agashusho k'umuntu bita Pinocchio. Pinocchio ni umuntu wo muri resi z'abana bahangaha, bavuga ko yabeshye izuru rigenda ryikurura. Bisobanura yuko twinjiye mu gihe cy'ibinyoma bikomeye cyane, ubwo rero mumenye yuko turi mu bihe bikomeye. Twinjiye mu gihe cy'ibinyoma bikomeye cyane, twinjiye muri periode ya Apocalypse kuri bo. Ari amafarasha ni nk'uko akurikira, hahera kuri antikristo, urupfu na antikristo, intambara, inzara, urupfu na kuzimu,
byose uko bikurikirana biri amafarashi ane ari kuri iyo cover. Harimo ibintu byinshi cyane, wenda nimbona umwanya nzagenda bibasobanurira kuko ntabona umwanya wo kubisobanura, ariko nagira ngo mbabwire ngo uterateranyije izo information zose nta kintu cyiza kiri imbere. Mbishyire mu magambo makeya. Mu mwaka wa 2022 mugomba kuwitondera cyane, mugomba kumenya ko icyo bita icyo amaterane yose muyafata nka foire cyangwa se muyafata nka parc de contention cyangwa se mukayafata nk'impango mushobora gufatirwamo na Satani akaba yabagirira nabi. Mugomba gusenga mbere yuko mujya mu masoko, mugomba gusenga mbere yuko mwohereza abana banyu ku ishuri, mugomba gusenga mbere yuko mwinjira mu nsengero, mugomba gusenga, mugasenga mutisengesheje. Mugomba no kumenya yuko muri uyu mwaka dushobora guhura n'ikibazo gikomeye cyitwa igicuku cy'isi. Aba bantu bashobora kutwinjiza mu gicuku cy'isi, mutangire kubyitegura. Abagura ibiryo mu bigure, mu bibike ibiryo bibikika mu bigure, abandi buri wese yitegura uko agomba kwitegura. Ibintu bishobora gutuma bashobora no gukupa umuriro wose ku isi na internet. Niyo mpamvu giyewe nta n'ikintu bimbwiye ko abantu bambwira ngo utashyiraho comment, nta mwanya wo gukomanta no gusubiza dufite, nta nubwo izi ntuze dufite zicano dufite twizera ko zizakomeza nyuma ya 2022. Ntago tubiza ashobora kubikubita hasi byose hanyuma agatangira ibindi bishyashya. Nta mwanya dufite, ntago twaje gukora amafaranga, nta kindi. Rero mwitonde. Nari navuze ko ndi bubasomere rero di stratégie de manipulation de masse za Noam Chomsky. Ya mbere ni stratégie ya distraction, ntuze uburyo bwo kurangaza abantu. Musanzwe mubizi ko ibintu biriho ku isi, wenda ntiriwe njya kure, reba biri mu Rwanda, reba ama YouTube ukuntu ameze, reba ibintu biri kuri za YouTube, abantu bavuga iby'ubusambanyi, abavuga iby'abastari, abavuga ibintu bitakaragasi byo kurangaza abantu, kandi ugasanga biri gukurikirwa n'abantu benshi cyane kurenza abavuga ibintu by'ukuri. Ibyo bintu nibyo bita stratégie de distraction, ni stratégie yo kurangaza abantu. Ndihuta cyane ko ntabwo ndi butinde. Hakaba stratégie uburyo bwo kurema ikibazo, bakaba bateguye n'igisubizo. Nibi bintu bya COVID-19 ni ikibazo baremye, bategura n'igisubizo cyitwa urukingo. Murabizi uko biri kugenda, ariko nimutekereze ko ibi bintu bizahagarara ahangaha. Ni uburyo bwo kurema ikibazo ugategura n'igisubizo cyiza cyihuta. Nabwo ni uburyo bwo kumanipira abantu, ukabereka ko ari wowe sauveur wabo, ukabereka ko ari wowe mukiza wabo, kandi ikibazo niyo wakiremye ukazana n'igisubizo. Stratégie ya gatatu ni stratégie ya dégradation. Dégradation ni ukuvuga ngo bafata ikintu bari kuguha kikakuremerera cyane, bakagikatamo uduce. Nk'ibi bya vaccine, ubundi iyo babishobora bari kugiduterera rimwe, bakaduteramo na doze zose ziterateranye. Ntabwo ibi bintu bari kuvuga ngo haje ngo variant ngo shyashya, ngo twabonye vaccine tugomba kuyadaptaho kuri iyo variant. No, ntabwo ari byo. Doze jusqu'à la 7e dose, arabavuga kuzageza kuri 12, ariko ibi byose byateguwe mbere. Iyo baza kuba babishoboye bari kubishyira muri package imwe bakaduterera rimwe, ariko kuko babona ko ari ibintu bishobora gukereya effet ikomeye cyane, mbi cyane, bayiciye mu duce. Nicyo bita stratégie de dégradation. Mutukarura ariko umuntu akawuguha mu duce, ariko bikarangira umwe wose ukawurangiza. Niyo mpamvu mbwira abantu ngo aho ugeje ubanze gusenga kugira ngo utere intambwe ukurikiye. Stratégie de différer ni uburyo bwo différer. Stratégie de différer ni uburyo bwo gufata noneho ikintu kizaza nyuma, utekereza ko kizaza nyuma y'iminsi 2, ugatangira guprepara abantu babwira ngo ni c'est nécessaire, ni ikintu kibi turabyumva, ariko tugomba kukitegura rwose. Mwitegure, dore bizagenda gutya na gutya, nyuma y'umwaka cyangwa nyuma y'amezi 2 mumenye ko tugomba kwinjira mu gihe cyuko nta muntu uzajya usohoka adafite
pass sanitaire cyangwa se ikindi kintu cyerekana yuko yakingiwe. Mu byitegura mugatangira kubishyira mu mutwe wanyu mbere, noneho bakabona koro yanyu mbere, hanyuma bakazabizana mwana amaze kubishyira mu mutwe wanyu. Ibyo bita stratégie de différer. Hari stratégie de s'adresser au public comme à des enfants de bas âge. S'adresser au public comme à des enfants de bas âge. Ni ukuvuga ngo bafata abantu bakababwira nk'ababwira abana batoya, nk'ibintu byantuze bya masike rwose, ntukubeshya kuzuye rwose. Hari igihe nagiye gufata umwana ku ishuri ndi kumwe n'undi mugabo, ndabona n'aka abantu rwose nadufashe nk'ibicucu cyane. Bagize amahirwe oxygene na CO2 ntibyagira amabara. Iyo oxygene igira ibara ry'ubururu, CO2 ikagira ibara ritukura, mwari kubona ibitangaza bibera hano. Bari rwose ari igihe geraho bikasisa cyane. Donc mwari kubona abantu imyuka y'ubururu yinjira n'imyuka itukura isohoka. Ni gute wasobanura umuntu ko iki kintu ashyize ku munwa gishobora kubuza virusi kwinjira? Ni gute wabisobanura mu gihe maye akakobo kari muri ntuze muri maske gashobora kwinjiriza rimwe virusi 20 akobo kamwe? None se umwuka uri guhumeka uri kuvana hehe niba utari gusohoka hanze ukinjira? Ese wowe uri gusohora uri kujya he? Ntabwo uri kujya hanze. Chapara yemeje ibintu biteye isoni. Hari ibindi byinshi cyane nko kukubwira ngo abantu bose ngo mu gihugu ngo bose ngo barwaye inzoka, ngo bagomba kubaha ibinini by'inzoka. Ibyo nabyo no kwiadresa ku bantu nk'abana, nko kubwira abana. Biteye isoni. Twagiye kuri stratégie yindi, nugu faire appel à l'émotionnel plutôt qu'à la réflexion. À la réflexion. Donc no kuvuga ngo no buryo bwo gukora ikintu gituma haza abantu bagira amaranga muti. Babonye ibintu byabaye covid itangira, bakajya bashoreranya amantuze zira mbangurira za ambulance nyinshi zigenda zivuza amahoni za New York hose, imikina hose, niko byari byagenda. Ariko hanga ntago byari bimeze kuri abari babikoze muri Amerika. Bayerekana za force commune n'ibindi byinshi cyane kugira ngo abantu bagire ubwoba. Nabonye abantu bagire emotion nyine. Nabwo n'uburyo bwo kumanipira abantu. Dukomeze. Maintenir le public dans l'ignorance et la bêtise. Donc haha yatanze ingero, sibyo ko kugira gukora abantu bakamera nka nuze nka faire en sorte que le public soit incapable de comprendre les stratégies, les technologies et les méthodes utilisées pour son contrôle et son esclavage. Uburyo bwo kwigisha abantu, kabigisha mu buryo utabaha information zose, kabigisha mu buryo utabaha information zose, ukabaha ibintu bitabagira umumaro, bakaba muri ignorance nyine, bakaba mu bujiji budashira. Ibyayivanye munuze mu gitabo cyitwa Arme silencieuse pour guerre tranquille. N'uburyo bwo gukoresha intwaro zicecetse mu ntambara ituje. Intwaro zicecetse mu ntambara ituje. Yende umuntu azagira igihe cyo kubisobanura, ariko intambara zose ntabwo ziba ari n'urusaku n'imbuna zikubita. Intambara zikomeye kandi Satani ategura neza cyane ni intambara zituje, akoresheje intwaro zicecetse. Nahoze mbwira abantu ko ibintu bibiri Satani yakoze ari nkiko atazigera yibabarira, nuko wambaye Yesu ku musaraba azi yuko ariho amushoboye, kandi noneho umusaraba wa musaraba yarazi ko amumanitse ku giti, abaye kivume ukaba warabaye victory y'abakristo. Ikindi kintu gikomeye Satani yakoze atazapfa yibabariye n'ukwica abantu 50,000,000 abahora izina rya Kristo, bose abahatikiye kujya mu ijuru, abahatikiye kujya mu ijuru.
nibwo yahise ahindura gahunda, ahita atangira gukora icyo bita guerre tranquille, intambara zicecetse akoresheje les armes silencieuses. Ibyo rero abantu ntabwo babizi. Ushobora no gukora nyine no kugenda wigisha abantu ibintu bidafite agaciro, ugafata abantu ukabamentana muri ignorance, nabwo ni uburyo bwo kubaremaho intambara kandi ukabica buhoro buhoro. Ya munani, encourager le public à se complaire dans la médiocrité. Ndumva ngo gufata abantu ukababwira ko ukabashishikariza kwishimira muri mediocrity, kwishimira mu ntuze mu mafuti barimo. Ugasanga abantu babaye abasinzi, baragenda baratakora abasinzi, abasore bagenda bata amapantaro agenda atakara hasi, abandi bafite ntuze bashiza bari ntuze umubiri wose bawugize amantuze tatuwaje, ngo nibwo ntuze nibwo buryo buri kuru. Abandi bafite ibidrede bigwa hasi, abandi bagenda baratuko. Donc mediocrité yabo bakayishimiramo. Ubu nabwo ni uburyo bwo kumanipira abantu. Uburyo bwa cyenda hasigaje bumwe ngo turangize, remplacer la révolte par la culpabilité. Kubwira abantu bati ni mwebwe nimba uri muri chômage, nimba udafite akazi, nimba ufite ibibazo, ni wowe wabyiteye, niwe wanze kwiga. Pourtant ari we wakubujije kwiga, ari we waguhaye ibintu bidafite ntuze bidafite akamaro. Nk'abazungu biri bafata abanyafrika ngo nta banebwe, ngo ntibashoboye gukora, ngo nta kintu. Pourtant ibintu ukuntu tubayeho, uburyo tubayeho, nibo bakariye situation, baduha n'abayobozi babi batumentana muri iyo situation. Ndi kuvuga nihuta kugira ngo nagize vuba, wenda tuzagenda tubisubiramo uko tubonye uburyo. Iya nyuma rero ikomeye shaka ko muyishyira kuri iki kintu cya COVID-19 n'inkingo, mukamenya ko tugeramiwe cyane. Ya nyuma iravuga ngo ya 10, connaître les individus mieux qu'ils ne se connaissent eux-mêmes. Connaître les individus mieux qu'ils ne se connaissent eux-mêmes. Kumenya abantu kurenza abo uko biyizi. Aba bantu baratwize, bafashe igihe kirekire cyo kutwiga bucece, kandi ibyo bize bakabibika, bakabiduhisha. Biga biology yacu, anatomy yacu, biga psychology yacu, biga technology yo kuyimanipira. Ubu ntago tuzi yuko umuntu ashobora kumanipira ibitekerezo byawe. Umuntu ashobora no gukurotesha inzozi utagomba kurota. Umuntu ashobora no kwinjira mu bitekerezo byawe agashyira amajwi mu mutwe wawe, ukumva amajwi kandi ari we yashyizemo. Ntago tubizi. Ntago nk'ubu twari tutazi yuko umuntu ashobora kuguha umuti, ukagenda ugahindura conscience yawe, akakugira vampire cyangwa se akakugira ikintu cy'ikintuze cy'ikigoryi, kitagitekereza Imana, kitakigira gute, kimeze nk'inyamaswa mu. Ntabwo twari tubizi, ariko barabyize maze igihe kirekire babyiga. Ibintu turi situation turimo, twagombye gutekereza yuko abantu bafashe igihe kirekire babyiga, kandi baduhishe uburyo bwo kumanipira abantu. Ntaze nsoma muze document ikomeye cyane ko batangiye kubikoresha muri 1974 mu ngabo z'Abarusiya. Bakamanipira umuntu, bagakoresha umuntu, bakagenda bayobora ibitekerezo byawe, bakagukoramo wewe uri robo, bakaba bakwicisha umuntu utashaka kwica, bakaba bagukoresha ibintu bibi utashaka gukora, kandi ari bari kumanipira a distance. Rero muri aka kanya gatoya tumaze kuvuga, ndabona hasigaye iminota umwe, ntabwo nyandenze iminota 30. Bagira ngo mbabwire ngo tube maso. Yesu Kristo yaratubwiye muri Matayo ibice 10:16, aravuga ngo dore mbatumye nk'intama hagati y'amasega
mugende mufite ubwenge, mugende mufite ubwenge nk'ubw'inzoka kandi mutagira amahugu nk'inuma. Dore mbatuye nk'inama hagati y'amasega, mugende mufite ubwenge nk'ubw'inzoka kandi mutagira amahugu nk'inuma. Imana ibahe umugisha kandi ibane namwe. Murakoze.